Nshuti zanjye, ikintu cya kane, ikibazo gikomeye umwana yagiriye mu nda y'umubyeyi nacyo kimutera kugwingira. Igihe winjiraga mu itorero, ibibazo byari bihari. Iyo winjiye mu itorero, itorero rifite abaka, rifite ibigeragezo n'amakuba, mu itorero hari abantu bazanyemo inyigisho z'ibinyoma, hari igihe umwana ajya mu nda, akaza mu nda. Reka mbahe urugero: nk'uko iyo ufitanye ibibazo n'umugabo, cyangwa ukaba ufitanye ibibazo n'abavandimwe, cyangwa ukaba ufite ibibazo udatuje, warangiza ugasama muri ayo mezi, umwana arahahurikira. Ni nako itorero iyo ririmo kurwana intambara z'inyigisho z'ibinyoma, harimo abantu barimo kuzana ubwaka mu itorero, harimo ibintu by'urwango, abantu ari indyarya, harimo abantu baririmba cyangwa babwiriza basambana, harimo abantu bihisha bakanywa inzoga kandi ari abayobozi b'ibihande, harimo abantu bashwanye kubera ubujajwa, umwizera utwitwe mu gihe nk'icyo ngicyo, byanga byakunda yangirikira mu nda. Kubera iki? Arabicaramo, yajya kumva muraganira inzangano z'amoko, yajya kumva muravuga uburyo murya amafaranga, mukavuga intege nke z'abakuru b'itorero n'abapasitoro, mugatangira kuvuga uburyo mujya mu nzu y'Imana mwabuze aho mujya. Uwo muntu aba arimo gukomerekera mu nda kandi aba ataravuka. Uko umuntu agenda ataza mu itorero ngo amenyere ibirimo, amenye ibyo Kirisito yashyizemo, uramureba ukabona arimo arabura vitamine zigomba gutuma agira igikuriro. Ugasanga umuntu imyumvire yari afite, yicaraga ku ntebe z'inyuma, ntazi kwicara ku ntebe y'imbere, ntashobora kugira icyo amara ku ruhimbi, ahora yicariye ahantu mu nguni avuga ngo: "Ngewe rero ngo mba ndimo kubareba, ngo ndebe ibyo barimo, ariko ubundi buriya muba mushya mwarura iki?" Rero ni ibihe bimenyetso bikomeye cyane mu by'umwuka bigaragaza ko umuntu yagwingiye? Tugiye kureba igitabo cyitwa Ibihamya by'Itorero, umuzingo wa gatanu. Ibihamya by'Itorero, umuzingo wa gatanu, page 241, icyigisho cyitwa Imikurire y'Umukristo. Aha tugiye kuhareba ibimenyetso bitandukanye. Hano baranditse ngo: "Ubunyantege nke, kwitanga igice no kumenya gufata icyemezo no kutamenya gufata icyemezo bikurura ibitero bya Satani, kandi abemera gukuza izi ngeso uko ari eshatu bazisanga nta bufasha bagifite, maze batembanwe n'imiraba y'ibigeragezo." Iyo utarimo gukura mu by'umwuka, muri wowe hari ingeso eshatu zikura. Ingeso ya mbere ni ubunyantege nke, ingeso ya kabiri ni ukwitanga igice, ingeso ya gatatu ni ukutamenya gufata icyemezo. Umwana bitangira umutwara, umufasha akaboko, igihe kikagera akazaza aguha agatoki, igihe kikagera wazaza ujya kumufata akaboko akakubwira ati: "Hoya, ndeka nitware." Akitwara, akanyerera, akagwa, agahaguruka, akagenda. Igihe kikagera akazaza agenda wenyine atagukeneye. Ngiki kintu kiranga umuntu uko akuze. Ni gute bazakurandata mu idini, bakakurandata abayobozi, buri munsi bakazaba bazenguruka iwawe: "Waramutse? Ejo kutaje gusenga byagenze gute?" "Hoya, narabyutse mbona ikirere sinzi uko kimeze." "Jya wihangana uze gusenga." Ugahora ubona abo bantu bazi iwawe, ni ikimenyetso cy'uko udakura. Imyaka 5 ikarangira, korari nta vuna yakoze, nta byuma yakoze, nta vugabutumwa ryo kujya ahantu kure yakoze ngo binabavune, nta bantu binjije mu itorero, nta miryango bagiye guhumuriza, ariko ugasanga bararwanira indirimbo ya saa 5. Ingwingiri. Ikindi kintu kiranga abantu bagwingiye ni ukwivumbura. Abantu bagwingiye barivumbura cyane. Umwana wagwingiye aba afite akantu k'umushiha gahoraho. Umubwira akantu ukabona hari igihe abyuka yarakaye, akantu kose umwegereje ajugunya, akantu kose umuhaye ajugunya. Ukibaza: "Ariko uyu mwana ko atishima, bimeze gute?" Ni nako bimeze. Umwizera wagwingiye arakazwa n'ubusa, arivumbura. Iyo umwegereye ukamubwira uti: "Muntu w'Imana, ibi n'ibi ntibigenda neza," ahita akubwira ati: "Gumana idini ryawe, sinzanagaruka. Bakubwiye ko nabuze aho njya." Kwiringira. Haba hari umuntu wararitse umuntu akaba ataragera hano, bisaba kubisengera, bisaba kumunyuraho, bisaba kumwohereza message. Mbega bisaba gukoresha imbaraga zose. Iyo tugize umugisha abashyitsi bakadusura mu cyumweru cya mbere, icyumweru cya kabiri kibagwa neza. Ariko umushyitsi yaje mu cyumweru cya kabiri agasanga turi mu nyigisho z'amahame ziremereye, ageraho akagira ngo wenda hari, akagira ngo wenda icyigisho tukigishije kuko yaje. Rero ni byiza yuko murwana intambara yo kugira ngo musenge Imana ibahe umugisha, ihire kurarika kwanyu kugira ngo abo bashyitsi bahagere. Kandi ndashimira abarimo kuzana n'abasore, urubyiruko rwanyu. Bimaze kugaragara ko umwana wawe iyo arengeje imyaka 18 atarafata umwanzuro ndetse ngo abatizwe, agwa mu kigeragezo cy'uko ashobora kuzajya kubatizwa ari ukubera ubukwe, cyangwa se arangira atabatije. Icyo kintu rero mucyitondemo kugira ngo mufashe abana banyu. Ndabizi ko hari ababyeyi benshi babwira abana bati: "Nta mafaranga dufite, kandi kubatizwa twari kuzagukorera ibirori bidasanzwe." Se ni ryari muzabona amafaranga n'ubundi ko muhora muhakana muvuga ko yabuze? Rero mu gihe umutima w'umwana ugukomokaho, umusore wawe, urubyiruko rwawe, mu gihe yumva ashaka Imana, ntukamwubakire imisozi y'ubushobozi ngo umubwire ngo uzabatizwa byagenze gutya, njye na so twabanje gukora ibi n'ibi. Oya, ahubwo ukwiye kumufasha. Ikindi, ndashimira mwebwe muboneka tubana mu gitondo. Ndagira ngo mbasabe muri iki gitondo tujye mbere mu ishuri ryacu. Abafite aho bandika, murakoresha imbaraga zose kugira ngo mwandike. Uyu munsi dufite icyigisho cyiza cyane nahaye insanganyamatsiko ivuga ngo kugwingira mu rugo rudafite icyo rubuze. Kugwingirira mu rugo rudafite icyo rugize gute? Icyo rubuze. Urugo rurimo ibyo kurya, rukaba rurimo umugabo n'umugore, rukaba rurimo gahunda, rurimo abakozi, urugo rwose rurimo, rudafite n'abana benshi cyane. Hari igihe ujya kubona ukabona umubyeyi agiye kwa muganga, bagahita bamubwira bati: "Umwana wawe yagize gute? Yaragwingiye." Ndetse abantu barangiza bati: "Wa mugabo we nawe wa mugore we, ko tubona mwishoboye ntacyo mubuze, umwana yabagwingiranye mureba he?" Kubw'ibyo rero no mu by'umwuka abantu bashobora kugwingira. Muri iki cyigisho turaza kureba akamaro ko gukura neza, turaza kubona ibimenyetso byerekana umuntu wagwingiye mu by'umwuka, kandi turaza kubona ibyo Imana ikora kugira ngo uwari waragwingiye yongere atangire kugira igikuriro cyiza. Imana iduhe umugisha. Mureke dusenge. Uwiteka Mana nziza, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Ufite uburyo wagennye abagukurikiye, abamaze kuvuka mu by'ijambo ryawe bagomba gukura. Iyo hari icyirengagijwe baragwingira, kandi abagwingira ntibazinjira mu bwami bwawe. Turinginze cyane ngo ubwo turaba turi muri iki cyigisho, ukuze kwizera kwacu, imibereho yacu y'iby'umwuka uyizamure, uyikuze igere ku kigero n'igihagararo cyawe, kandi ubuntu bwawe bugire icyo bukora muri twe kugira ngo iki cyigisho kitubere umunzani duterekaho imibereho yacu, duterekaho ubuzima bwacu bwa buri munsi, kugira ngo ijambo ryawe riduhe umwanzuro niba turimo kugwingira cyangwa se turimo kuva mu kugwingira twerekera mu gukura neza. Ubane natwe kandi ijambo ryawe rigira imbaraga ku buzima bwacu, mu izina rya Yesu, amen. Inshuti zanjye, nagira ngo mbabwire ikintu gikomeye cyane. Nahoze ndimo gusoma Bibiliya, itubwira yuko Mose akiri uruhinja. Mu Baheburayo, tujyane Abaheburayo igice cya 11, kwizera icyo ari cyo, ni ku murongo wa 23. Kwizera niko kwatumye Mose ahishwa n'ababyeyi be amezi 3 amaze kuvuka, kuko yari yabonye uko Imana yarinze abana b'Abisirayeli. Kuko babonye ako kana ko ari keza, ntibatinye itegeko ry'umwami. Amen. Kwizera kwatumye ababyeyi ba Mose bumva bamukunze, bahangana n'itegeko. Bamubonaga ari umwana mutoya, bagerageza kumuhisha amezi 3, ariko kubera ko babonaga ari umwana mwiza, bakabona ahazaza he hazakora ikintu kidasanzwe, ababyeyi bagerageje kumuhisha. Noneho umurongo wa 24, Bibiliya iratangaje: "Kwizera niko kwatumye Mose, ubwo yari amaze gukura, yanga kwitwa umuhungu w'umukobwa wande? Wa Farawo, ahubwo agahitamo kurengananwa n'ubwoko bw'Imana, abirutisha kumara umwanya yishimira ibinezeza by'iki? By'ibyaha." Tubonye Mose ari uruhinja, tubonye atangiye gukura, ariko tubonye n'imyanzuro yafashe amaze kugira gute? Amaze gukura. Bigaragara yuko hagomba kuboneka itandukaniro ry'uruhinja n'umuntu umaze kugira gute? Umaze gukura. No mu by'umwuka niko bimeze. Umuntu iyo akiri umwana mu by'umwuka, aba afite ubujiji runaka, aba afite intege nke runaka, aba afite ubunebwe runaka, afite uko abigenza. Ariko umuntu iyo amaze gukura, Paul yaravuze ngo: "Maze gukura navuye mu by'iki? Mu by'ubwana." Gukura ni ikintu kidasanzwe Imana yitaho cyane. Nimureba neza muri Bibiliya zanyu, Abefeso igice cya 4, Abefeso igice cya 4, umurongo wa 13. Abefeso 4, duhere ku murongo wa 13: "Kugeza ubwo twese tuzasohora kugira ubumwe bwo kwizera no kumenya Umwana w'Imana, kandi kugeza ubwo tuzasohora kuba abantu bashyitse, bageze ku rugero rushyitse rw'igihagararo cya Kirisito, kugira ngo tudakomeza kuba abana duteraganwa n'umuraba, tujyanwa hirya no hino n'imiyaga yose y'imyigishirize n'uburiganya bw'abantu n'ubwenge bubi n'uburyo bwinshi bwo kutuyobya." Aha bagaragaje yuko tugomba kuba abantu bakura, bakagera ku rugero rw'igihagararo cya Kirisito, kugira ngo tudakomeza kuba abana, kuko nidukomeza kuba abana tuzakomeza guteraganwa n'umuraba, tujyanwa hirya no hino n'imyigishirize y'uburiganya. Mu magambo make, umuntu udakuze mu by'umwuka, byanga byakunda akabaye kose karamugusha. Inyigisho nshyashya yose y'ubuyobije iratwara. Ikintu cyose umuntu amuzanye imbere aragotomera. Mwarabibonye yuko umuntu uko agenda akura hari ikintu kimuranga. Uramutse ushyiriye umwana ikintu cyo kunywa, undi agakoroga ibyondo akamuha, umwana urimo gukura neza asoma kuri fanta cyangwa agasoma ku cyayi cyangwa igikoma, ukabona aranezerewe. Ariko wamuha amazi, niyo cyaba ari icyondo wahaye irangi risa neza, arabanza akareba amaso akabona ni byiza, akozamo ururimi mu mutwe we agahita afunga isura, akakwereka yuko icyo kintu kitari icyo kugira gute? Kitari icyo kunyobwa. Rero imikurire y'umuntu mu by'Imana ni ikintu gikomeye. Mfite rero impungenge muri iki gitondo yuko hari abantu bagwingiriye uko bajya kubatizwa bari bameze, imyumvire bari bafite bajya kubatizwa, ukuntu bayobokaga itorero bajya kubatizwa, ubujiji ndetse cyangwa se gushidikanya bari bafite ku mahame y'iby'ijambo ry'Imana, imyumvire bari bafite ku itorero itarakura, n'ubu ngubu bagwingiriye aho ngaho. Icyakora umuntu wagwingiye hari igihe umureba mu kanwa ukabona afite iki? Amenyo. Ariko kuba afite amenyo biba bivuze ngo nubwo afite amenyo, ibyo arya bijya he, ko atarimo gukura ngo azamuke? Hano Pawulo yarakomeje arandika amagambo akomeye, aravuga ngo: "Ahubwo tuvuge ukuri turi mu rukundo, dukurire muri we, dukurire muri we muri byose. Uwo ni we mutwe, ari wo Kirisito. Kuri uwo, kuri Kirisito, niho umubiri wose uteranywa neza ugafatanywa nuko ingingo zose zigirirana, nuko igice cyose kigakora umurimo wacyo cyagenewe. Muri Kirisito uwo niho umubiri ukura gukura ukagera ku cyo. Gukura kwawo kugira ngo ukurizwe mu rukundo. Amen. Ni ukuvuga ngo muri Kirisito Yesu niho umubiri ukura gukura kwawo. Kandi mubyibuke neza, njyewe ndi umubiri wa Kirisito, itorero ni umubiri wa Kirisito, kandi muri iryo torero harimo ingingo. Kugwingira ni iki rero? Kugwingira ni igihe urugingo rumwe rwakuze rugasumba iki? Rugasumba izindi, cyangwa se urugingo rumwe rukaba ruto ugereranyije n'uko izindi zigize gute? Zimeze. Ku bw'ibyo rero tubara yuko umuntu afite n'ubumuga rwose. Uramutse ubonye umuntu umutwe wakuze, igihimba cyakuze, ariko amaboko tugakomeza tukaba uduce, afite ikibazo? Ntafite ikibazo. Uramutse ubonye ukabona umuntu ibindi bice byose birimo birakura neza, ariko amaguru ye yabyimbye cyane kandi aba maremare kuruta ibindi bice, ubwo ni uburwayi? Si uburwayi. Uramutse ubonye umuntu ukabona umuntu umunwa, umuntu aragenda ntakura ngo abe mukuru, uko yaranganaga afite imyaka 8 niko angana afite imyaka 18, ariko ukabona umunwa ni wo wabaye munini, uyu muntu afite ikibazo? Ntagifite. Rero kugira ngo urugingo rumwe rudasumba izindi, ako ni akazi k'ubwonko. Ubwonko nibwo bumenya ngo ubwo umutwe wakuze, igihimba nacyo nigikure, amaguru n'amaboko akure, kandi n'imitekerereze nayo igire gute? Nayo ikure. Icyo nshaka kubabwira ngiki rero: umuntu wese utari muri Kirisito Yesu ntabura aho agwingirira. Ngiki cyo Paul yandikaga. Muri we, muri Kirisito, niho umubiri ukura gukura. Muri Kirisito niho itorero rikura gukura. Kandi ikiranga umuntu ukuze kiragaragara. Ababyeyi muri aha, umwana wawe ntureba ukamenya ngo arimo arakura neza cyangwa arimo arakura nabi? Ni nako abayobozi b'itorero bagomba kugira ubunararibonye bwo kumenya niba abizera barimo gukura cyangwa abizera batarimo gukura. Muri iki gitondo nagira ngo mbabwire ikintu gikomeye. Nagerageje kureba ibintu bitera kugwingira. Buriya indwara yo kugwingira iyi ngiyi isanzwe ifitanye isano no kugwingira mu by'umwuka. Ni ibiki bitera umuntu kugwingira? Icya mbere ni imirire mibi. Imirire mibi iri ku mwanya wa mbere. Niyo mpamvu muzumva kuri radiyo birirwa bigisha abaturage ibigendanye n'indyo yuzuye, kuko umuntu utahuye n'indyo yuzuye agira imirire mibi. Buriya nubona umwizera atabona umwanya wo kwiga ibyanditswe byera, umwizera ataboneka mu materaniro, uwo mwizera agashaka kwiga ku isabato gusa cyangwa ku cyumweru gusa, uzatangire ubimenye ko azahura no kugwingira byanga byakunda. Ikindi kandi, nubona ufite umwana ukabona arimo aratoranya utuntu, abo twiganye ejo mu gitondo, ni ibihe bintu bitatu Imana yashyize mu itorero kugira ngo abantu bayo babe babasha gukurira mu by'Imana? Twabonye ibintu bitatu. Icya mbere, Imana yashyizemo indirimbo, ishyiramo isengesho, irangije ishyiramo ijambo ry'Imana rivugwa n'abagize gute? N'abayihagarariye. Ibyo bintu bitatu, umuntu uzafata kimwe akirengagiza ibindi bibiri azagwa mu mutuku, azagwa ku ndyo itagize gute? Ituzuye. Mfite umubabaro n'agahinda w'uko dufite abantu indirimbo zijya kujyamo, abantu bajya kuririmba, ukabona umuntu arisohokeye. Ibi nta kintu byamarira, ibi nta kintu, nta kamaro bifite. Hari n'iryo azaba arimo guhomba. Kera turi batoya iwacu baratugaburiraga, ariko naziranaga n'ibintu bitatu: naziranaga na puwavuro, nkazirana n'urunyanya, nkazirana na karoti. Utuntu nk'utwo bashyira mu biryo, ko njye numvaga narya ibiryo utwo tuntu tutarimo. Nakundaga rero kwicara ahantu hafi y'umuryango, nkicara hasi iwacu. Nicaraga ku gasima, narangiza nkegama ku nzu negereye umuryango. Mpura n'agakaroti njugunya hanze, mpura n'akapuwavuro njugunya hanze. Mama rero iyo yasohokaga akareba hanze, yasangaga narobanuye ibintu byose bifite intungamubiri, aribyo nagize gute? Aribyo najugunye. Ndi umwana muto, umuntu yansogongezaga amata sinyasogongera, ariko wansogongeza inzoga nkagira gute? Nkasomaho. Buriya rero kimwe mu bintu bigaragaza umuntu uzagwingira, atangira gutoranya ajugunya ibintu bimufitiye iki? Bimufitiye akamaro. Ubu dufite abantu. Yicara mu rusengero agashaka nawe kumva indirimbo gusa. Umubwiriza yajya kujyamo, ukabona umuntu arasohotse agiye hanze. Umubwiriza yasoza kubwiriza, ukabona wa muntu arongeye aricaye, aje kumva izindi ndirimbo. Mwaganira akakubwira ati: "Ngewe buriya indirimbo nizo zimfasha gusa." Noneho dufite abandi Satani yapangiye kwiga ijambo ry'Imana, nta mwanya babifitiye. Ndetse iyo ubabwiye kwiga ijambo ry'Imana, barakubwira ngo uzaba uw'inyandiko, ibyo bintu bya Bibiliya muhora musoma n'ubundi mudahinduka. Njye nafashe umwanzuro, nzaza nibera mu masengesho gusa. Ku buryo umuntu ahora mu gusenga, mu gitondo ni ugusenga, umwana aritsamura: "Mupfukame dusenge." Umuntu arimo aravuga ati: "Ndumva mu kirenge harimo kwakamo umuriro." "Pfukama dusenga, abo ni abadayimoni." Uricara ukavuga uti: "Naraye ndose manuka sinagera hasi." "Pfukama dusenga, ubwo ni abadayimoni bagiye kukugusha." Ibintu byose, akantu kose, nta mwanya wo gutekereza, nta mwanya wo kuririmba ngo umutima uhumeke, nta mwanya wo kwiga ibyanditswe byera. Akantu kose ni ugusenga. Reka ngire ikintu mbabwira. Mu gitabo cy'Intambara Ikomeye handitsemo ko umuntu uzashaka kwiga ijambo ry'Imana atasenze azahura n'akaga. Ariko nanone umuntu uzahora asenga gusa, nta mwanya wo kwiga ijambo ry'Imana. Reka mbabwire, mu gusenga tuba tubwira Imana uko tumerewe, ariko mu ijambo ry'Imana tuba dutuje ngo Imana nayo igire gute? Imana nayo itubwire. Ku bw'ibyo rero, ibyo bintu bibiri nibitegerana ngo bibisanga n'ingoyi, dufite ikibazo. Ndashaka kubabaza, kugira ngo Pawulo na Sira imiryango ya gereza ifunguke, barasenze gusa? Simwe mbaza. Bararirimbye. Kuki batafashe imizingo ngo bayisome, bavuge bati: "Dusome umuzingo cyane, gereza iri bugire gute? Iri buturike"? Buri kintu cyose gifite ububasha bwabyo muri ibyo bintu bitatu. Kugwingira rero, umuntu atangira gutoranya ibyo kurya. Imirire mibi iri ku mwanya wa mbere. Icya kabiri gituma umuntu agwingira, indwara yo kubura vitamine nka D. Uko umuntu agenda ataza mu itorero ngo amenyere ibirimo, amenye ibyo Kirisito yashyizemo, uramureba ukabona arimo arabura vitamine zigomba gutuma agira igikuriro. Ugasanga umuntu imyumvire yari afite, yicaraga ku ntebe z'inyuma, ntazi kwicara ku ntebe y'imbere, ntashobora kugira icyo amara ku ruhimbi, ahora yicariye ahantu mu nguni, avuga ngo: "Ngewe rero ngo mba ndimo kubareba, ngo ndebe ibyo barimo, ariko ubundi buriya muba mushya mwarura iki?" Icya gatatu, kugwingira k'ubwonko. Iyo ubwonko bugwingiye ntibubashe gukura, ngo umwana uko akina, utumenyetso agaragaza, uburyo yishima n'uburyo ababara bigaragaza, ubwonko bwe buba bufite ikibazo. Kangira ikintu babwira: umuntu agwingira ku bwonko kugera ubwo amara imyaka 20 mu itorero bakimwigisha 1/10, yarabatijwe, agatangira ngo: "Ariko rero ngo buriya ngewe ngo, ariko ngo ntimunyite umusazi, ngo buriya ngewe ngo nayobewe n'icya 10 icyo ari cyo, ubundi icya 10 ni kimwe mu gitanga." Hagakubitana n'undi nawe wagwingiye mu bwonko, agahita amubwira ati: "Ni amafaranga duha abapasiteri ngo barye babone uko bakora." Ubwo uwo ngo ntugize gute? N'umusubije. Hakaba iruhande rwe hicaye undi nawe uri mu muhondo, nawe wagwingiye, agahita amubwira ati: "Ngewe icya 10 ndagitanga, ariko ngiha abakene bakakiguramo ibiryo, kuko abapasitoro bacu barakize, baguze imodoka." Abo ni abantu bagwingiye, bafite ubugwingire butandukanye, barimo kugira gute? Barimo kuganira. Inshuti zanjye, ikintu cya kane, ikibazo gikomeye umwana yagiriye mu nda y'umubyeyi nacyo kimutera kugwingira. Igihe winjiraga mu itorero, ibibazo byari bihari. Iyo winjiye mu itorero, itorero rifite abaka, rifite ibigeragezo n'amakuba, mu itorero hari abantu bazanyemo inyigisho z'ibinyoma, hari igihe umwana ajya mu nda, akaza mu nda. Reka mbahe urugero: nk'uko iyo ufitanye ibibazo n'umugabo, cyangwa ukaba ufitanye ibibazo n'abavandimwe, cyangwa ukaba ufite ibibazo udatuje, warangiza ugasama muri ayo mezi, umwana arahahurikira. Ni nako itorero iyo ririmo kurwana intambara z'inyigisho z'ibinyoma, harimo abantu barimo kuzana ubwaka mu itorero, harimo ibintu by'urwango, abantu ari indyarya, harimo abantu baririmba cyangwa babwiriza basambana, harimo abantu bihisha bakanywa inzoga kandi ari abayobozi b'ibihande, harimo abantu bashwanye kubera ubujajwa. Umwizera utwitwe mu gihe nk'icyo ngicyo, byanga byakunda yangirikira mu nda. Kubera iki? Arabicaramo, yajya kumva kumvamo muraganira inzangano z'amoko, yajya kumva kumvamo muravuga uburyo murya amafaranga, mukavuga intege nke z'abakuru b'itorero n'abapasitoro, mugatangira kuvuga uburyo mujya mu nzu y'Imana mwabuze aho mujya. Uwo muntu aba arimo gukomerekera mu nda kandi aba ataravuka. Ibyo bishobora gutuma umuntu aba ingwingiri mu by'Imana, akazaza ahora avuga ati: "Nta bantu b'Imana bakijijwe babaho." Inshuti zanjye, ikindi kintu gikomeye ni kudakundwa ngo ugirirwe neza. Umwana utagaragarizwa impuhwe, utagaragarizwa urukundo, byanga byakunda nabyo bishobora kumugiraho ingaruka. Mu itorero rero, iyo hari abantu bamwe dukunda, hakaba hari abantu bamwe dukunda kugaragaza, itorero rifite korari 8, hari imwe bahoraza imbere. Itorero rifite abizera, ntibashobora kugerageza impano za bamwe. Hari amatorero ujyaho ugasanga umukuru w'itorero yarifashe mu biganza, niwe wigisha, niwe uganira, amatangazo bajya kuyavuga ati: "Aya matangazo mutayavuga ntasobanuke," akaza akayivugira. Mu gitabo cy'umwuka w'abahanuzi narasomye ngo hari n'abapasitoro bameze gutyo. Umupasitori agashaka kwitangira amatangazo, agashaka kwiyigishiriza icyigisho cy'abakirisito, Satani agahita avuga ati: "Hoya, ngize umugisha, abizera babaye benshi, uwagombaga kubwiriza ngukuyeho, uyu munsi ninjye ngira gute? Ninjye mbwiriza." Mu gitondo bati: "Hari umwizera warwaye, ndigererayo, ntihagire undi muntu ujyayo." Inshuti zanjye, byanga byakunda ibi byose ni ibibazo bishobora gutera umuntu kugwingira. Rero ni ibihe bimenyetso bikomeye cyane mu by'umwuka bigaragaza ko umuntu yagwingiye? Tugiye kureba igitabo cyitwa Ibihamya by'Itorero, umuzingo wa 5. Ibihamya by'Itorero, umuzingo wa 5, page 241, icyigisho cyitwa imikurire y'umukristo. Aha tugiye kuhareba ibimenyetso bitandukanye. Hano baranditse ngo ubunyantege nke, kwitanga igice no kumenya gufata icyemezo no kutamenya gufata icyemezo bikurura ibitero bya Satani, kandi abemera gukuza izi ngeso uko ari eshatu bazisanga nta bufasha bagifite, maze batembanwe n'imiraba y'ibigeragezo. Iyo utarimo gukura mu by'umwuka, muri wowe hari ingeso eshatu zikura. Ingeso ya mbere ni ubunyantege nke, ingeso ya kabiri ni ukwitanga igice, ingeso ya gatatu ni ukutamenya gufata icyemezo. Ibi bintu bitatu nibikubaho, uzamenye ko ufite ubugwingire mu by'umwuka. Kandi ikintu cyambabaje, ibi bintu nabyize ndatsindwa, nibwo buzima tubayemo. Aba bantu bafite ikibazo. Bavandimwe dukunda, turabayobora kuri Bibiliya yahumetswe n'Imana, yandikwa n'abera b'Imana, igaragaza mu buryo busobanutse neza nta kwibeshya inshingano z'abakuru n'abato. Bibiliya ikuza intekerezo, ikoroshya umutima, kandi igatera ibyishimo n'umunezero wera mu bugingo. Amen. Ku bw'ibyo, ikintu cya mbere gishobora gutuma umuntu akura akava mu kugwingira ni Bibiliya. Ariko mwarabibonye ko nta mwanya tuyifitiye, nta mwanya Bibiliya tuyifitiye. Umuntu asigaye aza agiye kubwiriza, agasoma agasomo kamwe, Bibiliya agakubita hariya, agakora mu mufuko, akavuga inkuru, akavuga ingendo, agatanga amakuru y'abaturanyi be, ibintu yabonye, iterambere aho rigeze, yarangiza akababwira ati: "Icyo dukura muri iri somo rero," akakubwira ikintu kimwe yarangiza. Abantu biga Bibiliya gutyo ntibazapfa bageze ku cyo Imana yayandikishereje. Icyo ni icya mbere. Ariko nagira mbabwire ngo Dufite n'abizera Bibiliya baranazibuze. Dufite abizera badatunga Bibiliya, umuntu akagira imyaka 25 nta Bibiliya agira, amafaranga ayakorera, afite amafaranga kuri za telefone, afite telefone nziza. Bibiliya ifite ububasha bwo kugira ngo ikureho iki kibazo cyo kugwingira. Page 242, iki gitabo, handitswe amagambo akomeye ngo tugenda duhura nabo, abantu bafite iki? Ubugwingire. Tugenda duhura nabo uko ibihe biha ibindi, ariko icya mbere, nta buhamya bushya bw'ibyababayeho mu mibereho ya gikirisito baba bafite. Ubuhamya bushya bw'ibintu byabaye, niyo muganiriye agiye kukubwira ikintu runaka, akubwira ikintu cya kera, akakubwira ati: "Ku ishuri sha, ku ishuri nakundaga Imana, ku ishuri narabyukaga nkabyutsa abandi banyeshuri. Buriya igihe bajyaga kubaka ruriya rusengero, ikibanza ninjye wagitanze." Ugasanga umuntu arimo araguha ubuhamya bw'amateka y'ibintu byabaye mu myaka 20. Kubera iki? Yaparikiye aho. Nta buhamya bw'uwo mwaka arimo, nta buhamya bw'umwaka ushize, reka da. Ufite ubuhamya bwa ryari? Ndimo ndakubaza, ufite ubuhamya bwa ryari? Uheruka kugira ubuhamya ukumva ni ubuhamya bushyashya mu mutima wawe ryari? Ikintu cya kabiri kiranga abantu bagwingiye, hano haranditswe ngo ntibavuga iby'insinzi nshyashya bagenda bageraho muri uru rugamba rw'iby'umwuka. Uko bagenda duhora turwana, kubera ko nta nsinzi nshyashya bafite mu rugamba rw'iby'umwuka, nta buhamya bushyashya bw'intambara barwana. Ntazakubwira ngo akubwire ati: "Imana ishimwe, nari imaze iminsi ndwana n'ikigeragezo cyo kuba injajwa. Imana ishimwe, maze kumva Imana igenda ineshereza, ntabwo nkipfa kuvuga umuntu. Maze iminsi ndi ku ntambara yo kurwana n'inzoga. Buriya nageze aho nzisubiraho zimerera nabi, ariko maze iminsi ndwana nazo. Ejo nagiye kubona mbona Imana impaye kunesha. Imana ihabwa icyubahiro. Maze iminsi ngundagurana n'ikigeragezo cyo kumva nakunda umuntu wangiriye nabi. Nari naramwanze, yajyaga aca ahantu mu nzira nanjye nkahita ntega moto nkaca ahandi. Ndetse no ku rusengero yajyaga hahinguka nkumva isesemi irazamutse. Ariko iri joro Imana yamfashije, numva umutima wanjye urabohotse. Ubu niteguye ko aho tuzahurira aho ari hose tuzaramukanya, kandi nasabye Imana ko izampa kwiyunga n'uwo muntu." Uwo muntu afite intsinzi nshyashya mu rugamba? Ntayifite? Arayifite. Ikintu cya kabiri, nubona udafite intsinzi nshyashya, ni igiki muri iki cyumweru wanesheje? Ni iyihe ntsinzi nshyashya urimo gushaka ko Imana ikugezaho muri aya materaniro turimo gukora mu gitondo? Icya gatatu, basubiramo ibintu bimwe bya kera, bakoresha n'amagambo adahinduka mu bihe byo gusenga no guhugurana. Mu bihe byo gusenga no mu bihe byo guhugurana, amagambo wamwumvanye muri bibiri niyo usanga muri 2025 nibyo aba afite. Ikibwirizwa, agenda yari agapapuro yari yagishyizemo cyangwa agenda, urupapuro rwatangiye ari umweru ruhinduka umuhondo. Icyo kibwirizwa cye uricara ukacyumva, iyo wigeze kwandika usanga nta somo rishyashya yungutse. Kwa kundi yagitangaga niko yagitangaga, igitekerezo cy'ipusi n'imbeba yashyiragamo nicyo kikirimo. Amasengesho ye uko yasengaga mu myaka 20, nta mpamvu nshyashya arunguka. Abana bawe muri iki gisenge cy'inzu, ubu turi mu gisenge, ukibaza: ariko uyu muntu iri sengesho arimaranye imyaka ingahe? Ubu koko ntirivugururwa? Hari abantu bahorana isengesho rimwe ry'ibiryo, isengesho rimeze kimwe ryo kujya kuryama, isengesho rimeze kimwe ryo kubyuka. Uwo muntu agahorana ako kantu, ni ukuvuga ngo niyo yaba asinziriye umukanguye ahita akomerezaho. Biranga umuntu uko yagwingiye. Umuntu urimo gukura n'ibyo yifuza biratandukana. Mu minsi yashize akana kanjye gatoya kakundaga kumbwira ngo nkazanire bombo. Noneho muri iyi minsi ishize, ubu noneho yarimutse ari kuri biscuit, arambwira akambwira ati: "Unzanire biscuit." Ubu rero muri iki cyumweru gishize ageze ku rwego noneho abwira iwabo, akabwira se na nyina, akababwira ati: "Ndashaka akamoto." Kandi ntago zanane n'imodoka, ubwo biscuit iracyafite. Hari ikintu kikwereka ko umwana, ejo bundi naricaye ndimo kuganira nawe, arambwira ngo: "Kandi nawe nzagutwara ku modoka yanjye." Birerekana ko umwana arimo kugenda agira gute? Arimo kugenda akura. Ariko nubona umuntu ukabona ararwanira bombo, bombo irimo irabura, imyaka 10 araririra bombo, bombo yabura ntasinzire, imyaka 15 uramubwira uti: "Tugukorere iki?" "Ndashaka bombo, bombo nitaboneka ndaryama sindyama." Uwo muntu ni muzimara? Uwo mwana arimo arakura? Reka ngire ikintu mbabwira: guhorana isengesho rimwe, kuba urimo kugenda umara imyaka mu idini ntubone yuko hari ibindi bintu ugomba gusengera, kuba urimo kugenda, ureka mbabazi, ni gute ukiri umukobwa uko wasengaga, ariko wakomeje gusenga umaze kugira umugabo kandi winjiye mu ntambara nshyashya? Ni gute umaze kubyara abana isengesho ryagumye kumera nk'iry'umukobwa, mu gihe ukiri umukobwa nta n'ibibazo wanagiraga? Ni gute uyu munsi wa none ufite ibibazo byakuzengereje by'urushako, ukaba ushaka gusenga nk'uko wasengaga uri umukobwa? Hari ikibazo cy'uko udakura mu by'umwuka. Guhora usenga amagambo amwe, guhorana amagambo y'ubuhamya amwe, guhorana ibibwirizwa bimwe, ni ikimenyetso cyerekana ko umuntu atagira gute? Adakura, yagwingiye. Ikindi kintu gikomeye, ntiberekana ubwenge buhanitse mu by'Imana, nta no kwizera kuzima kandi kwimbitse baba bafite. Ntabwo berekana ubwenge buhanitse mu bigendanye n'Imana. Uko watwarwaga ukiri muto, ukiri injiji, abantu bose bakurandata, ugomba kugera igihe ukura mu by'umwuka kugeza ubwo nta muntu ukurandata ngo agutware buhumyi. Umwana bitangira umutwara, umufasha akaboko, igihe kikagera akazaza aguha agatoki, igihe kikagera wazaza ujya kumufata akaboko akakubwira ati: "Hoya, ndeka nitware." Akitwara, akanyerera, akagwa, agahaguruka, akagenda. Igihe kikagera akazaza agenda wenyine atagukeneye. Ngiki kintu kiranga umuntu uko akuze. Ni gute bazakurandata mu idini, bakakurandata abayobozi, buri munsi bakazaba bazenguruka iwawe: "Waramutse? Ejo kutaje gusenga byagenze gute?" "Hoya, narabyutse mbona ikirere sinzi uko kimeze." "Jya wihangana uze gusenga." Ugahora ubona abo bantu bazi iwawe, ni ikimenyetso cy'uko udakura. Ni gute abantu bahora baza kugusura ngo ugire icyo ukora mu murimo w'Imana? Ntabwo ukura wowe, amaso yawe ntabikwereka. Inshuti zanjye, hano baranditse ngo ni Abakristo bagwingiye, badakura, bafite imitekerereze n'imigambi bigufi, ntibagura intekerezo, nta n'ikintu gifite agaciro kiyongera ku butunzi bw'ubumenyi mu bya gikristo. Nta kintu bafite kiyongera mu buzima bwabo bwa gikristo, nta kintu gishyashya binjiza muri depo z'ubwonko bwabo. Ubu rero abantu baragwingiye, niyo mpamvu ari abayobozi dushyiraho nabo bameze nkatwe, nabo ni ingwingiri. Ari abantu abizera baragwingiye, ababwiriza baragwingiye. Hari korari zagwingiye ku buryo uko bari bambaye mu 2017 ubabona usanga inifomu ari ya yindi bambaye, cyokoze yaracuye, ugasanga abaririmbyi ni ba bandi, wajya kumva ukumva bashyizemo n'aya ndirimbo, kuko niyo yonyine bagira. Ntibagira umwanya wo kurepeta, ntibagira umwanya wo guhimba, ntibagira umwanya wo gusenga ngo Imana ibongerere abakizwa. Bahora ari ba bandi. Ikibabaje ni uko usanga indirimbo babashaga kera noneho banayiririmba ikabananira. Kiba ari ikimenyetso cy'uko korari yaragwingiye. Imyaka 5 ikarangira korari nta vuna yakoze, nta byuma yakoze, nta vugabutumwa ryo kujya ahantu kure yakoze ngo binabavune, nta bantu binjije mu itorero, nta miryango bagiye guhumuriza, ariko ugasanga bararwanira indirimbo ya saa 5. Ingwingiri. Ikindi kintu kiranga abantu bagwingiye ni ukwivumbura. Abantu bagwingiye barivumbura cyane. Umwana wagwingiye aba afite akantu k'umushiha gahoraho. Umubwira akantu ukabona hari igihe abyuka yarakaye, akantu kose umwegereje ajugunya, akantu kose umuhaye ajugunya. Ukibaza: "Ariko uyu mwana ko atishima, bimeze gute?" Ni nako bimeze. Umwizera wagwingiye arakazwa n'ubusa, arivumbura. Iyo umwegereye ukamubwira uti: "Muntu w'Imana, ibi n'ibi ntibigenda neza," ahita akubwira ati: "Gumana idini ryawe, sinzanagaruka. Bakubwiye ko nabuze aho njya?" Iyo umubajije uti: "Ko tutakubona mu mikorere y'abandi bizera, mu gitabo abizera bakoreramo, ko tutarimo kukubona muri reçu, bimeze gute?" ahita ababwira ati: "Sinzanagaruka, n'ubundi nayo nabahaga zari impuhwe nabagiriraga." Inshuti zanjye, muri iki gitabo haranditse ngo ahari ubuzima bwiza bw'ibyamwuka haba no gukura. Amen. Iyo itorero rifite ibihe byiza byo gusenga, hakaba hari ibihe byiza, hakaba hari ubuzima bw'iby'umwuka, abantu bigishwa, baririmbishwa, abantu basengeshwa, abantu basurwa, abantu batanga ubutunzi ngo umurimo w'Imana ujye mbere, kandi barangiza bagahurira hamwe mu buhamya, abizera bagafashanya, umuntu yagira ibyago bakamuba hafi, yagira ibirori bakamwegera bakamukomeza. Iyo ubuzima bwiza bw'iby'umwuka buhari, nta muntu ushobora kugira gute? Kugwingira. Ikindi kandi, urugo rugwingira rurimo abana bagwingira, bakunze kurutegeka imboga n'imbuto. Ndashaka kubabwira ngo Abagaratiya igice cya 5, ahantu imbuto z'Umwuka Wera zitari, byanga byakunda abantu barumirana. Mwibuke yuko imbuto z'Umwuka ni urukundo, ibyishimo, kwihangana, kwirinda, kugwa neza. Pawulo yavuze ibintu byinshi cyane. Iyo ibyo bintu bidahari rero, iyo kwirinda kwatakaye, umwizera aragwingira, ukazaza usanga arajya kureba imipira ku Isabato, ukabona yicaye ahantu mu kabari, harimo ararya ibintu by'ibinyama by'amabroshete n'ibigurube, ariko bajya kumuha byera ati: "Hoya, muzane fanta, njye ndi umukirisitu." Kangira ikintu mbabwira: ni iki cyakugwingije? Hano muri iki gitabo bagaragaza neza yuko dukwiye kwitondera cyane ubuzima bw'iby'umwuka buri mu itorero. Tugomba kwitondera ubuzima bw'iby'umwuka buri mu muryango kugira ngo hatazagira umuntu ugwingira. Mwari muzi ko iyo kwita ku mwana bikunaniye, kwa muganga baguha ikarita, barangiza bagashyira abana bawe mu byiciro? Uyu nguyu ari mu muhondo, uyu ari mu mutuku, uyu ari mu cyatsi. Uri mu cyatsi ntacyo bitwaye, ntuzamuzane, uyu nguyu ameze neza. Uri mu muhondo afite kugwingira ariko ntaragaragaza ibimenyetso byo kugwingira. Uri mu mutuku yaragwingiye ku buryo n'ibimenyetso byo kugwingira, uretse kumurwanaho, nakomeza gutinda azapfa, kandi azapfa akenyutse. Ubwo rero kwa muganga baricara bakavuga bati: "Uyu uri mu muhondo ujye ugira utuntu umuha mu rugo, ariko uyu uri mu mutuku ujye umuzana twebwe ubwacu tumenye ngo twikorogeye igikoma yakinywereye imbere yacu, tumenye ngo twafashe imbuto azinywereye imbere yacu." Reka ngire ikintu mbabwira: iyo ubuzima bw'iby'umwuka mu ngo byamaze kwanga, umuntu aba asigaje kurira ku rusengero kugira ngo byibuze abayobozi bamenye ko waje. Ariko nagira ngo mbabwire, singiye kubabeshya, ubuzima bwo ku rusengero gusa budafite ubuzima bw'iby'umwuka bwo mu rugo ni ukugwingira nabyo bikomeye. Ibi rero biransaba kwihuta dushaka umusozo. Ku bw'ibyo rero ugomba kwitondera cyane ubuzima bwawe. Abantu bagaragaza ukutihangana kwabo iyo basabwe kugira inshingano bafata, kiba ari ikimenyetso cy'uko bagwingiye. Inyuma kuri page 244 haranditse ngo muri we, aho ni muri Yesu, muri we inzu yose iteranijwe neza irakura ngo ibe urusengero rwera mu Mwami Yesu. Muri we namwe murubakanwa kugira ngo mube inzu yo kubabwamo n'Imana mu mwuka. Abefeso 2:18-22. Reka mbabwire, mwari muzi ko Bibiliya ivuga ngo muri we inzu yose iteranijwe neza iragira gute? Irakura. Inzu itangira baca imiferege, bagatangira gushyiraho itafari. Uko bashyiraho itafari niko inzu ikura. Igihe kiragera bakayisakara, bakayikorera finissage. Iyo bamaze kuyikorera finissage rero, ntabwo bakomeza kuyita inzu, baratangira bakavuga bati: "Uyu munsi noneho uru rubaye uki?" Urusengero kubera gukura. Ariko mwari mwabona umuntu wakwicara akamurika urusengero rudasakaye, rudafite icyo, akavuga ngo ni urusengero? Icyo nashaka kuvuga ngiki: nawe Imana irimo irakubaka. Kuko ibyo rero, buri munsi hagomba kugira itafari rijyaho kugira ngo inzu yawe izitwe inzu y'umwubatsi w'umuhanga watangiye umurimo akagira gute? Akawusoza. Hano baranditse ngo Kolombiya ya ruguru na Konferanse y'Amajyaruguru ya Pasifika. Aha hari ahantu Elena White yasuye, yitegereza iby'umwuka byabo. Elena White yaranditse, arandika ngo Kolombiya ya ruguru na Konferanse y'Amajyaruguru ya Pasifika zasigaye inyuma imyaka myinshi. Bamwe mu bagombaga kuba ari abanyambaraga kandi bashikamye muri Kirisito bameze nk'impinja mu byo gusobanukirwa, kugira ubunararibonye mu bumenyi bw'imikorere ya Mwuka w'Imana. Hari hamaze igihe kirekire, hari ahantu hari abizera bamaze igihe. Elena White yarabitegereje, Umwuka w'Imana amwereka ko batajya bakura. Abakagombye kuba bamaze kugira ubunararibonye mu by'ijuru bari bameze nk'impinja zitazi gutandukanya icyiza n'iki, icyiza n'ikibi. Dufite intsinzi nyinshi tugomba kugeraho, kandi hari n'ijuru twatakaza turamutse tutabiharaniye. Umutima wa kamere ugomba kubambwa, cyane ko uhora uhengamiye ku kwangirika kw'imico mbonera, amaherezo yabyo akaba urupfu. Amagambo nagira ngo mbabwire: musengere kugira ngo imbaraga zikomeye cyane za Mwuka Wera zitanga ubugingo, za mbaraga zibasha kwigarurira no guhindura imibereho yacu, zimanuke nk'umurabyo. Dukeneye Umwuka Wera ugomba kumanuka nk'umurabyo. Noneho muntege amatwi: zihinguranye umutima waguye ikinya. Imitima yacu yaguye ikinya. Iyo umutima waguye ikinya, gukura k'umubiri ntibishoboka. Hakeneye Umwuka Wera ngo uhinduke nk'umurabyo, wa murabyo ukubite umutima w'umuntu waguye ikinya, kugira ngo uwo mutima ugire gute? Ukanguke. Kwa muganga, iyo bashaka gukangura umutima, bafite uburyo bakanda. Iyo byanze, bafite izindi mashini bashyira ku muntu, bagakangurisha umutima amashanyarazi adasanzwe. Noneho wa mutima wasa n'ukanguka, umuntu akaba avuye muri koma. Noneho bagatangira kugira ibindi bintu bagira gute? Ibindi bintu bakora. Dukeneye Umwuka Wera rero ngo uzane umuriro w'amashanyarazi ukubite umutima wacu, kugira ngo umutima wacu waguye ikinya ukanguke. Hano haranditswe ngo kugira ngo bitume buri mwakura ukangurwa, ukarangwa n'ubuzima bushya. Buri mwakura, umubiri w'umuntu ugizwe n'imyakura. Iyo myakura niyo ituma ingingo zikora kandi zigakura. Kubw'ibyo rero, Umwuka Wera namanuka agakubita imirabyo ye mu mutima wacu waguye ikinya, umutima uzakanguka, ukangura imyakura yacu. Noneho rero ibyo bintu bizatuma buri mwakura ukangurwa, ukarangwa n'ubuzima bushya, zizahure umuntu mu magarike ye yose, maze avanwe mu rupfu. Amen. Ngiki kintu gikeneye kugira ngo dukure. Bantu b'Imana, nagira ngo mbabwire ikintu gikomeye twerekeza ku musozo. Abaheburayo, harimo isomo nasomye ryantangaje cyane, igice cya 5, umurongo wa 12. Abaheburayo 5:12. Kaduhere ku murongo wa 11: "Tumufiteho byinshi byo kuvugwa kandi biruhije gusobanurwa, kuko mwabaye ibihuri." Umurongo wa 12: "Kandi nubwo mwari mukwiriye kuba bigisha ubu, kuko mumaze igihe kirekire mwiga, dore musigaye mukwiriye kongera kwigishwa namwe iby'ishingiro rya mbere ry'ibyavuzwe n'Imana. Kandi mwahindutse abakwiriye kuramizwa amata aho kugaburirwa ibyo kurya bikomeye, kuko unywa amata aba ataraca akenge mu by'ijambo ryo gukiranuka, kuko akiri iki? Uruhinja. Ariko ibyo kurya bikomeye ni iby'abakuru bafite ubwenge kandi bamenyereye gutandukanya ikiza n'iki? Ikiza n'ikibi." Ubu hari abantu batinya kwiga ubuhanuzi. Hari n'ababwiriza batinya kwigisha Daniyeli n'Ibyahishuwe, ngo abizera ntibabyumva, ngo ntabwo wakwigisha ibyumweru 70, ntabwo babyumva. Imyaka 2300 y'ubuhanuzi ntabwo bayumva, ntabwo bakumva inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Kubw'ibyo rero nimubareke, mubigishirize Yesu, mubigishirize Yesu. None se ko n'ibindi batabyumva? Icyo ni ikimenyetso cyo kudakura. Wakagombye kuba uri umuntu umaze gukura, ku buryo ushobora kwiga ubuturo bwera ukabwumva, ukiga ubuhanuzi ukabwumva, ukiga amateka y'itorero n'aho ibihe byerekera ukabyumva, ukiga gutsindishirizwa n'umuntu kubwo kwizera ukabyumva, ukamenya uko umunyabyaha asaba Imana imbabazi, uko ababarirwa, n'uburyo umunyabyaha akurira muri Kirisito. Ariko ubu abantu bose barashaka ibibwirizwa bimeze nka yawurute. Kuri iki gihe umuntu asigaye abona amafaranga, agasanga iwabo bamufashe nabi aragwingira, agasanga rwose yaragiye aba wa muntu wacupiye kubera ubuzima bw'icyaro bw'aho yavukiye. Yabona amafaranga rero, akabona aguza amafaranga, amafaranga araje, aguza amakadasitere, yubatse ama étages, aguza amakamyo. Warangiza ugasanga iwe mu rugo yiteretse yawurute, arimo aranywa yawurute mu gitondo, saa sita na nimugoroba. Ukamaze uti: "Bimeze gute?" Ati: "Yawurute ituma abana bakura neza." Si ubwo mbabazi, igihe cyo gukura aracyagifite? Hari abizera bakeneye ubuzima bumeze nka yawurute. Mutwihere uturirimbo tworoshye, muduhe amatangazo abiri, umubwiriza asoma amasomo abiri, tugire gute? Twitahire. N'ubundi byose byagize gute? Byarumviswe. Umubwirizi yabwirije ikibwirizwa gisekeje, abantu baricara bakavuga bati: "Twaryohewe cyane uyu munsi." Kubera iki? Yabahaye ka yawurute. Pawulo ati: "Umuntu ukunda amata biba ari ikimenyetso cy'uko akiri umwana, kuko umuntu agomba kurya n'ibyo kurya bigize gute? Bikomeye." Ndasoza mbasaba ikintu gikomeye. Imana ibamera imbaraga kugira ngo mukure, muve mu murongo utukura, muve muri icyo kintu cyabafashe. Imana idufashe kugira ngo tugire amahirwe yo gukura, kuko ni iki kirimo gutuma abantu babibikuri? Muri iki gitabo bagaragaje impamvu imwe ikomeye ituma abantu babibikuri. Page 83, umurimo wa gikirisito, haranditswe ngo: "Benshi, ndetse benshi cyane, bari kwegereza umunsi w'Imana nta kintu bakora. Bahunga inshingano, kandi ingaruka y'ibyo byo guhunga inshingano ni uko bahinduka ibikuri. Ku bijyanye n'umurimo w'Imana bateye agahinda, kubera ko impapuro zabo zandikwaho amateka yabo zisa n'iziriho ubusa. Ni ibiti biteye mu busitani bw'Uwiteka, nyamara bikaba binyunyuza ubutaka gusa. Kubw'ibibabi byabo byinshi bitariho imbuto, bigatera impehamyi ku butaka bwajyaga kuba burimo ibindi biti byera imbuto." Umuntu aragira kutera imbuto, yarangiza akagira n'amababi maremare, ku buryo usanga ahantu icyo giti kiri wahatera ibindi biti 10 kandi bikabyara iki? Bikabyara umusaruro. Ariko igiti cyafashe umwanya munini, gifite ibibabi binini, ariko warungurukamo ushaka imbuto ukagira gute? Ukazibura. Guhunga inshingano, kuba inderamaboko mu itorero ry'Imana, bituma umuntu aba igikuri mu by'umwuka. Kuva uyu munsi, shaka uburyo ushishikazwa no gukora umurimo w'Imana, shaka uburyo ushishikazwa n'iby'Imana, shaka uburyo uva mu mutuku, urya iby'Imana, usenge, uririmbe, witoze kubana n'abandi, usabe Imana ikwereke impamvu zatumye ikurinda, ndetse ikagutoranyiriza iri torero ngo uzuribemo. Imana yo mu ijuru ibakure mu bugwingire. Imana yo mu ijuru ibakure ku isengesho ridahinduka, ibakure ku magambo amwe adahinduka, ibakure ku buzima budahinduka, bwa buzima bwo guhora uri umunyantege nkeya, ukonje, ibintu by'Imana ari ukukwinginga, kujya gusenga ari uko mama wawe akubyutsa, mama wawe nawe akaba yinginzwe na so. Ibyo bintu bikwiye kuvaho. Umuntu akwiye kumenya ko ashaka Imana ku giti cye. Imana yo mu ijuru ibampera umugisha mu izina rya Yesu. Kambasabe muhagurutse. Indirimbo "Nunguka ibya Yesu". Nunguka ibya Yesu ni indirimbo ya kangahe? Nkunda kunguka ibya Yesu. Yego, 61. Turaririmba ibice bibiri byonyine, igice cya mbere n'icya kabiri. Nkunda kunguka ibya Yesu, kwerekana imbabazi ze, kunguka ubwenge bw'ukuri n'urukundo rw'Umukiza. Nunguka ibya Yesu, nunguka ibya Yesu, kunguka ubwenge bw'ukuri n'urukundo rw'Umukiza. Nshishikarira ibya Yesu, menye ibyo ashaka binkwiye, Mwuka Wera pfuturira, mbwira uko Yesu yankunze. Nunguka ibya Yesu, nunguka.